nanje ni humura shuti yanje komera izakumara marira na gahinda yamazu mubabaro ya pesa utangiye kagenda nari mfite umukondo utebemo nk'abandi bose ubu ntabwo ndawa nduva ngo yenda munatsunga afite iromba wenda nakaromba gatoya wapi wo warutebeye mu rundi fa maguru aha bayi mukara nese buno nubushye ubundi nahiraga mu mimbere n'imbere hagashye mu barimo gushya ako kabutabibona inyuma n'umva barimo kunyokera bigenda bizamuka rero birazamuka birazamuka birabifashije inda nayo itangira kubyimba itangiye kubyimba no kuvuga ngo uwo bagece gutyo kumva imbere uri gushya bigahinguka inyuma no gushya ariko wakora inyuma gutyo kumva harakonje ukumva imbere gushya ukora inyuma kumva harakonje n'abadayimoni bitangira gutyo nkajya numva mbese mu mubiri harimo kundya nkumva si ikintu turimo kunyotura gutyo ntangira kubyimba inda ntangiye kubyimbira inda rero nibwo nagiye kwa muganga ati se cyangwa uratwite ntabwo ari ntabwo ntwite ati se uratwite ko inda yawe ibyimbye nwe ndakomeza gutya inda igenda ibyimba n'abantu nibwo batangiye kubibona kugura ukumva ko abantu babibonye njye maze nk'imyaka nk'ibiri numva ko mu mubiri wanjye ari ikintu cyahinduye kururyamira ni nk'iminota yenda nk'itatu kugarama bwo sinagarama nkongera nanone nkandi birinduye ndyamye ahangaha umugongo nawo warashize ubwo ni ukuvuga ngo no kwicara kwicara nabwo iyo nicaye umwanya ano maguru nanone aratangira kumva hajemo ibintu bimeze nk'ibinya n'ayakandya mbese nuko banyanikira imiti nanone ndaza ndayinywa nabwo biranga byanze nibwo nari ndumva icyo gihe nari ndi kumwe n'uyu mumama hari ngiye kumva numva wa mukondo urashyuhiranye kuri iyo meza numva urasadutse urasadutse urumva wamanutsemo ibintu by'ibizi bishyushye byinshi koko biragoye cyane kugira ngo urebe cyangwa se wumve uburemere bw'inzu abamo ahantu tumusanze ahantu atuye mu murenge wa Karenge si umurenge wa Karenge ni umurenge wa Karenge ni mu isantere yaho rwose niho acumbitse karyango k'agashamburete gato cyane abamo wenyine aho atabarwa n'abaturanyi be mu kumenya ubuzima abayemo tushimira abantu batandukanye bagenda batabariza abantu bababaye mu buryo nk'ubu ngubu badutabajemo Imana ibahe umugisha cyane nifuje rero kuba naganira nawe kubera ko hari byinshi cyane nifuje ko namwe mwumva kugira ngo buri wese umugisha we awukorere muri ubu buryo mama uraza kwihangana rero ndabizi uri kuvunika cyangwa tugwindurira agatebe urumva nta kibazo amazina yawe Mukakarisa Shemsa rero twagusuye kandi wihangane n'uburwayi kugira ngo inshuro tugeze ahangaha ni iya mbere tubonye ibyo ari byo byose ariko ibindi byo imana iraza kuza kubikora Shemsa hano hantu rero tugusanze tubikukodesha ntabwo ukodesha none nahawe hano ni iwanyu muri kariya karyango tuno turyango tubiri yego kariya kasigaye niko kawe yego Shemsa hano hantu niho wavukiye navukiye Ruvoma ariko angana haje nyuma kuko twarerewe kwa nyogokuru iwacu ntaba ariho noneho dusubaye nk'abaza gukura ngiye na musaza wanjye duhita tuza kubanga aha hari mu nzu z'ababyeyi cyangwa hari mu nzu z'ababyeyi ariko nubwo kano gashambure tugusanze ho ni nakariya kwa ruguru yego nitwo twonyine guze imbere Shemsa rero twaje kumenya amakuru y'uburwayi bwawe twiyemeza kugusura nk'Impanuro TV kugira ngo tubashe kumenya tunasobanukirwe byimbitse ibyo buno buribwe budasanzwe ubamo ubundi wavutse ryari amavuko yawe n'ayahe baduha yenda amabyiruka yawe n'ayahe gato 1988 mvukira epfo ahantu hitwa muri Kabasore bita muri Ruvuma yego ubwo niho nabaye rero n'ababyeyi baza gupfa mpita njya kurererwa kwa nyogokuru n'abavandimwe banjye nyuma rero nibwo naje kuzaabuze ababyeyi mwababuze ryari papa n'94 mama n'98 papa wapfuye muri jenoside ubwo mwasigaranye na mama mama apfa 98 nawe n'uburwayi n'uburwayi ihangane cyane Shemsa rero byinshi cyane turaza kugarukaho biraza kugaruka kuri buno burwayi bwawe yena n'igihe bwahereye cyane ariko turaza no kugaruka ku
byo gushaka kwawe kubera ko byagiye biza mo aho bifite bihurira nabona uburwayi bwawe shamusa ubundi mu mikuru ya wigeze ugira amahirwe kujya mu ishuri kugenda gute nagiye mu ishuri ngeze mu gatandatu primary ubwo mpura n'ikibazo nyine ni nk'uko ngo ibibazo bizahurabona abana bakibyirukane iki ubwo biza kuba birebera umuntu bavugaga ko yanahindurangana ariko ni nka kagambanika ariko abaye mbura gikurikirana bagutendeye mu gatandatu primaire ntago bari bayine ariko hano iryo kuri centre de santé twa twagiye bemeza ko nwite wahitanjyana ahita njyana njyana i Kigali ashize nk'amezi atanu ntangiye gusobanukirwa n'ibyo gutwita n'iki ubwo nongeye ngaruka aha ngaha umaze igihe waje gusanga udatwite hano kwa kugambaniye nubwo wahise uta ishuri ubwo nahise nk'ishuri kugaruka inaha rero ndagaruka mpita nongera mbanga kuko nubonerega primaire n'abaganga muri mwireze kuba mukiri batoya birumvikana uburwayi se bwawe yenda reka tugaruke aha ngaha waje kubaka urugo ryari uwo mugabo mwamaze mu Kigali n'umwongeye murabana nyuma bimeze bite ya nta rugo nigeze nubaka nakomeje kuba aha ngaha ubwo kwiga byari byanze hari umurima twari dufite nkajyanye nikurikirana ibyepfo ku isambu nyuma rero nibwo naje guhura n'umugabo n'umuntu yarakiri umusore ntirinda yego turabyarana tumaze kubyarana ni nakomeje kuguma aha ngaha n'isaha ntabwo nigeze njya mu rugo rw'undi mugabo ntabwo wigeze ubana n'umugabo uwo yarazaga tukabanira aha ngaha nyuma haje kuzamo ibyo by'amahane rero nibwo hajemo n'uko nguko no gufungwa ke ariko aha ngaha n'ubundi wabonaga atari ibintu bifatika kuko n'ubundi yazaga ari ukuza gutera intambara gusa ubuyobozi bukamwirukana kongera akagaruka gutyo gutyo nuko birangira afunzwe yafunzwe azira yafunzwe ejo bundi kuri 2024 z'ukwa 12 ku mwaka washize byagenze gute icyo gihe yaraje ari mu gitondo nko mu masaha mbiri yego saa mbiri saa tatu za mu gitondo ubwo yaje arasanga umwana nyine amaze kujya ku ishuri umwana mwabyaranye ni mukuru afite imyaka 14 nuko araza aritoratoza aritotoza afata amaguru kuko nari ryamye ku gitanda kuriya ndabona uburwayi abaramanuye nabanje akangaka hasi ni nako nababaye ubwa ngasi nababaye ahangana nabahabonye nyuma koko ubwo cyarashwanyutse amazi n'amaraso byose biramanuka binkwa ku muryango nibwo bamushakishije rero hagiye baramufata agenda gutyo baramukatiye ubu ntabwo mbizi nimba baramukata ariko ntabwo akiri inzige nta makuru ye uzi reka tugaruke aha ngaha rero ku bijyanye n'uburwayi ufite uburwayi ubundi watubwira ngo bwatangiye ryari amateka yabwo ubundi yatangiye ryari bimeze bite ubu burwayi sinamenye bwatangiriye kuko nanjye nabumenye ariko ngiye gucika intege gake gake no kujya no gukora nabyo bitangira kujya birananira mara nk'imyaka nk'ibiri hari ngira ngo yego ndumva namaze imyaka ibiri mpora muri izo ntege nkeya bimwe mu byo nari nshoboye nyine bishobora imbaraga byaratangiye kunanira noneho nyuma bitangira njya mbyuka nkabyuka nabyimbye mu maso amaso yatukuye nkajya njya kwa muganga bakambwira ngo ni inzoka gutyo bakajya ngo ni inzoka zisanzwe se zo mu nda wenda zibasanzwe ibinini by'inzoka amaguru baratangiye arafashwe afashwe aha ngaha gutyo ubona amaguru habaye umukara ndetse buno ni ubushye ubundi nahiragamo n'imbere hagashya nkumva harimo gushya ariko ukaba utabibona inyuma nkumva harimo kunyukira bigenda bizamuka rero birazamuka birabifashe inda inda nayo itangira kubyimba ni ukuvuga ngo wowe bagace gutyo ukumvamo imbere uri gushya bigahinguka inyuma urimo gushya ariko wakora inyuma gutyo ukumva harakonje ukumva imbere gushya ukora inyuma ukumva harakonje bitangira gutyo nkajya numva mbese mu mubiri harimo kundya nkumva si ikintu turimo kunyotura gutyo ntangira kubyimbira nangiye kubyimbira inda rero nibwo nagiye kwa muganga bati se cyangwa uratwite ndabwira ntabwo ntwite bati se uratwite kuko inda yawe ibyimbye nwe ndakomeza gutya inda igenda ibyimba n'abantu nibwo batangiye kubibona ariko ubwo urikumva ko abantu babibonye njye maze nk'imyaka nk'ibiri numva ko mu mubiri wanjye ari ikintu cyahindutse bibaye aho 2022 ubwo urikumva ko inda yo yari imaze kuba nini noneho biteye ubwoba bampa taransiferi ndagenda bo barapima
hano hirya ukabura nta mwana urimo njya no muri privé uvuga ngo ureye ko hari cyo babona bamaze kumbwira ngo nta mwana urimo bamaye na transfer ubu ratangiye kubyimba ese ubwo wafashwe undi muhe mwaka byatangiye kuza muhe mwaka ubu ni byatangiye kugaragara neza bibiri mu mpera za 2021 nibwo nabantu batangiye kugenda babibona aribwo bagenda bavuga ngo natwite naho njye bya byaratangiye mbere wena nko muri 2019 kuko yo nibare numva maze nk'imyaka 6 ubwo nibwo nagiye kwa muganga i Masaka barapima nabo basanga nta mwana arimo barapima bancisha no mu cyuma bwa mbere na mbere ubwo barambwiye ngo umwijima warangiritse bampa imiti ndataha y'umwijima ndayimwa ubona nta kintu bitanze ubwo nibwo nashotse mu Kinyarwanda ndagenda imiti y'Ikinyarwanda aho bandanjye umuvuzi njyaho bananjye umuvuzi njyayo yewe n'umurima ndawugurisha umurima nawe uragenda wari warasigaranye kugira ngo yifuze amafaranga amaze gushira neza noneho nubwo natangiye ndavuga se n'ubundi ko amafaranga ashize kandi n'ubundi ntavurwa ngo nyire bimeze gute ndongera njya kwa katransiferi barongera bayima nditegera ndagenda barongera bancisha mu cyuma barongera banyanikira imiti nanone ndaza ndayinywa nabwo biranga byanze nibwo nari ndumva icyo gihe ndi kumwe n'uyu mumama hari ngiye kumva numva wa mukundo urashyuhiranye urashyuhiranye kuri iyo meza numva urasadutse urasadutse numva wamanutse ibintu by'ibizi bishyushye byinshi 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 koko manza ari n'akarindwi karanarenze hari k'amazi ngiye kumva numva ndirahotse mbaye nk'uko ubona umuyaga ubwo bitajya hariya kwa muganga ambulance bahita bamugana ambulance iranjyana ndagenda njyayo kwa muganga marayo iminsi ndongera ndagaruka ubwo nkoroherwa bikongera nongera gusubira nanone kwa muganga nasoka nagiye inshuro nk'eshanu basanga ufite ama ugize basanga bahise banyohereza nyine ndongera marayo iminsi ndongera ndagaruka byanze ndongera nsubira nanone baravuga ngo reka bamvome bari ko hari icyo biratanga ngo baramvoma bamaze kumvoma namaze ibyumweru bibiri amafaranga baranshiranye ashize na murumuna wanjye kubitaho naho biranga ubwo nibwo bansezere ndatandaza ndaryama noneho mbore epfo na ruguru n'utwo mbonye nkagenda nkajya hari hirya koko hari binini ibyo binini bampa bikamura gutya hari ntabyo bagira ntabyo bagira biba muri farumasi ubwo nava nayabonye wenda ari nk'umugira neza wayamaye nkagenda nkagura ibinini nkagura nk'iby'icyumweru cyangwa iby'ibyumweru bibiri byashira nkongera nkaba ndahagaze n'ubwo buzima biberamo abaganga se mu kugerageza gukora ubushakashatsi ku burwayi bwawe wahatse gutubera kubigisha kuvuga ko umwijima wangiritse waba ari sato bindi mera gutya cyangwa hari ubundi burwayi bwihariye burimo imbere butuma umera ku nguko nta bundi burwayi babonye kuko igihe merukirayo nabwo barambwira ati mu bizami byose kiza mutaratanga n'iki ndavuga nicyo ntaratanga umusarane n'inkari gusa bati nabyo bitanga ndabitanga basanga ngo ndwaye amibe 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 ubwo niyo bampaye amafragile abariyo nahana uyu munsi ufite imiti ya amibe niyo ufata gusa cyangwa hari ibindi bidasanzwe by'imiti ukoresha iyo amibe niyo mbasha gufata kuko niyo nyorohera hariya kuri santere do sante barayifite ariko iyo yindi nafataga i Masaka yo ntayo ni ukujya muri farumasi hano hantu rero tugusanze ubayeho gute kuko ndabona usibye yenda kuba umuntu yaza akabwira ati reka nkukarabye n'ibirenge ndabona nta n'ikintu ushobora kwikorera ubwawe bwite yemwe mbanza no kwijyanana no kubwira rutabyishoboza bimeze bite hano haba gute wayo gute imibereho yanjye ahangaha ntakigenda ubwo ni ukuvuga ngo kwa nyogokuru iyo bafite nk'ikintu babonye baba umwana akanzanira nabafite nk'ifu y'igikoma mbere yo kujya kwiga akabanza akaza agateka igikoma akajya ku ishuri uretse ko nsigaye ntakunda yuko azanga azakora ejo ni mu kwa karindwi kandi yaje agasanga ndarembye nawe kwiga ubu ubona arimo kwiga nabi ahita ahungabana ubwo rero we nta nubwo mba nkunda yuko azanga cyangwa se nk'ubu urabona ko ari kunzira abantu benshi tuba twazi turi nk'inshuti ahanyura akaza nimba arunzanira amazi akayanzanira kunama ko sinakunama muri tuwarete ho ni nyirabugenge n'ubugenge bwa nabo wamenya ukonyama uburibwe rero
sasa ubufite kubera ko ibigaragara byo uhobara cyane ubundi biteye gute wa wiyumva gute cyangwa se wawumva ari bisanzwe bimeze bitutubwire ntabwo ari bisanzwe ubu ngubu urubavu rwanga uryamira urunguru kururyamira ni nk'iminota yenda nk'itatu kugarama bwo sinagarama nkongera nanone abandi birindiye ndyamye hanga umugongo nawo warashize ubwo no kuvuga ngo no kwicara kwicara nabwo yo nica umwanya ano maguru nanone aratangira kumva haje ibintu bimeze nk'ibinya nayo kandi mbese no uyu munsi uburibwe ugira ku maguru hose batubwiye ku gice cyo haruguru amaguru yo bimeze ho ntabwo bikiriho ko ndabona bisa nk'ahantu urabona nyine nk'umuntu wahiye n'umuriro rwose nuko nguko biba bimeze aha nyine haba hakoma umuriro gute na n'ubu ngubu ko si umuntu wavuze abayumva konje haba hakonje nese dore nk'aha hasa n'umukara aha ngaha gutya hasa umukara yego nanga ntikwameze uba ngaha niba aramaze yari yabaye menshi aramanuka yitekeramo hariya bigeze nyuma biraturika amazi ubu birituritse hasigara hasa n'umukara ntose shimusa ukabyarawe iyo ndusibye abaganga basanzwe hari abavura mu buryo twitabwe gakondo harimo n'abanyamasengesho basenga muri abo hari abo ugeze usibye n'abaganga bacu twita ba kizungu hari handi ugeze ugerageza kugira ngo byibuze bakubwira ati ubu burwayi bwawe buteye gutya wavurwa n'ibi ngibi uko urumva ni mu ruhurirane rw'ibintu utamenya by'imyuka y'ahantu ho mu kirere ndakurahe aho ntagiye ni mu bapfumu nabo mu masengesho wo ngifite imbaraga zo kujyayo najyaga njya ahantu basenga tugafatanya gusenga cyangwa se nabo n'ubungubu iyo bafite nk'umwanya baraza bakansanga aha ngaha kuko kugenda ntakigenda nuko baba hari nk'ufite umwanya nyine akanzanira nk'ibyo kurya cyangwa se akaza akantekera bano baturanye bo nibo bampa amazi nabo kumpa amazi nabwo ni ukufata ijerekani bakavomera kuko ijerekani sinayibasha ngo ntirengeze uyisukiremo iyo bakinguye nyine ndababwira mbahereza ijerekani bakamvomera bakazana bagatereka mu nzu none se ko mbona ukabyarawe uri washizemo none se nawe iyo myaka reba iyo myaka kurya wapi ujya ubishobora byose kereka igikoma cyo ndakibasha n'ibiryo ibiryo nabwo iyo ntarimo kuribwa nk'uko cyane arya bimpa nk'agahenge n'ibiryo nkaba nabirya ariko natekereza ukuntu uzajya muri tuwarete ubwo babuka kwica ukabyihorera abaganga yenda muganira cyangwa se kubwira babwiye ko kugira ngo byibuze bagufashe bakuvure byasaba iki wavurirwa mu kihe kirere byagenda gute nyine harimo abagenda bamfotora bakavuga ati ibi bintu ntabwo tuzi ibyo ari byo ariko ubu ikintu kibatera ubwoba cyane wenda iyi ndwara yo kubyimba gutya muntu ishobora kuba isanzwe ariko iby'umukondo nibyo ubona nabo wagira ngo byarabayobewe ibyo ari byo bakoze ibintu byose byaranze ntabwo bazi ngo byagenze gute hari ukuntu nyine umuntu ushobora kuba adukurikiye henda hari amakuru afite kuri ubu burwayi cyangwa se hari iyindi nama yatanga kugira ngo bize gufasha uyu mubyeyi Shemsa nawe ejo abe yaremerwa amashimwe ku Mana n'ukuri yaza kutubwira rero mu bintu bikugora cyangwa se mu bintu ukenera cyane hano ni nk'ibihe yenda byibuze kuvita akantu tugira ngo ni inzu uko ni uku nguku nyine uyiseseramo ni ukuyisohokamo kizima yenda ni uko nakubwira ngo sohoka wishyura ariko inzara ishobora kuzakwiciramo cyangwa se n'uburwayi bwakubirandura ariko tubwire ibyifuzo ufite wowe ni ibihe yenda ku bijyanye n'icyo wumva aka kanya wabwira abantu badukurikiye icyo navuga wenda ubushobozi bwanjye bwo bwararangiye pe nta kundi kuntu nabigenza kuko urumva ko n'ayo mafaranga yo kujya muri farumasi wenda ngo ure dukeya nagura gutwi icyumweru twa bibiri gutyo turagufasha byo kuvura ruhutse arijye twamfatishaga nkabona amaguru yabyimbutse nabireka nk'uko ngenda mbireka nkongera nkabikora tugura ngahe harya bwa mbere iby'icyumweru byari igihe nagendaga nkagura ibya bibiri kuko ni utunuza tubiri dutandukanye cyangwa se bibiri magana ane barahamo na furajire ko furajire zo njya kuri sante dusanzwe bakoresha mituweri n'ibyo ngibyo rero ibyifuzo byawe kwivuza nicyo cyifuzo cya mbere navuga ikibazo ni uko umuntu atamenya ngo baravurirwa hehe biragenda gute nicyo kibazo nyine nicyo kibazo nanjye ubusinzi ukuntu
nanjye ubwo byaranyobeye. Ese nawe ugenda ukuru uko bwije bugacya? Koko. Nese wagize ngo watangiye ungana gutya? Yesu we. Watangiye kagenda nari mfite umukondo utebemo nk'iyabandi bose. Ubu ntabwo nawe andi uvuga ngo yenda munasanga afite irombo. Wenda n'akaromba gatoya wapi wo wari utebeyemo. Warundi fa. Ntugenda ukura ukurukura. Wowe ujye kunubona uratungutse urakuze nk'uko. None nk'uko mba naheruka kunywa n'imiti rero. Nindamba numva yaragiye kamera nk'igugaye. Ubunda iyo ni mukunywa imiti uko bigenda bibyumba kuko iyo miti imfasha kugukunda kwihagarika kenshi. Yifasha kujya kwihagarika kenshi kumva uraruhutse muri wowe. Numva naruhutse ariko iyo wenda ntayimaze nk'imitsi ntayimwa kwihagarika urumva bisa nibeho bihagarara no kwituma bikaba gake. Kandi ubwo numva narwo ruba ari urubanza kugira ngo kubitekereza ubwa byo numva ni ikibazo cyane. Yego haru uburyo yenda waruvuze ibyifuzo by'ibintu ubona bikuru bikuru ukeneye kuri we kugira ngo ibintu bigende neza ariko nakomeje kwibaza umwana we imyigire ye bigenda gute ese kumva agiye no gukora ikizamini cya leta mu by'ukuri imibereho y'umwana yo ni iyihe kumva na se ari muri gereza imibereho yari myiza mbere nyifite uko mbaye nawe niyo mpamvu mba mvuga ngo ntabwo mbikunda ko yazangaha kuko asibiyemo umwaka kandi uwo mwaka usubiyemo aho ndwariye ubwo rero urumva nawe imibereho ntayo nubwo iyo hari nk'icyabonetse ni ukukizamukana akazangaha agateka akagenda hagira wenda n'ibibura urumva ntiyaza kumbwira ngo nkeneye ikintu kizi ko nanjye nta hantu ndagikura mbese nawe yabona mu nzu nta kintu kirimo hari nk'ukuntu anahanyura apfuye nko kuhanyura agasanga wenda nta biryo bihari akarabizi ahita amanuka akagenda akajya kwa mukecuru najya akora nkabona azamukanye nk'ifu y'igikoma gutyo urikumva ko imyigire cyakora imana yaramfashije mu ishuri aratsinda aratsinda ariko urumva ko mu bwonko bwe harimo ikintu kiba n'umuhungu n'umukobwa n'umukobwa biba bigoye cyane yego aha hano mu mibereho rero hari ibindi bintu wenda ubona bikugora cyane yenda uvuga ati byibuze imana ifashe n'iki kikajya mu buryo byakunda ni nk'ibihe yenda tubona atari iby'imirire se ni iki ubu ngubu ibintu bingoye ni bibiri wenda icy'imibereho yo mu buzima busanzwe no kuba nabona ukuntu nakwivuza kuko nakize nzi uko wenda n'ibindi byose byashoboka sawa reka rero dukomeze ikiganiro cyacu kuri runo ruhande ngire ngo hari umwe mu baturanyi b'uyu mubyeyi Shemsa twifuje kuba twaganira nawe kugira ngo atubwire by'uburwayi bwe bijyanye n'uko ari umwe mu bantu yenda bashobora kumuhereza n'ayo mazi kuko amubona hafi na cyane cyane ko ari no mu bamutabarije mama nagira ngo tubwire amazina yawe kugira ngo tuganire neza n'abantu tudukurikiye tuziranye cyane nitwa Nyashuti Dina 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 hano hantu rero twabasuye cyangwa uburwayi bw'uyu mubyeyi ubundi Shemsa wamumenye ryari kugira ngo n'umuntu udukurikiye yumve uko umuzi cyo umubyeyi namumenye hashize igihe 2014 na 32 umva ko ari kera nibwo nimutse mva iriya i Kigali nimukanze nahangaha naguze pingeyi nzari wunyakira ari muzima nta kibazo ubona ari umukobwa ushima Imana ameze neza nawe yakoraga akorera i Kigali akazi nahangaha ameze neza rwose aranyakira niwe wanyakiriye niwe wampaye amazi nawe nk'uko nanjye nimufasha mu burwayi bw'ubu uri kumva ni ukugeza n'izi saha mbese yego mu burwayi bwe rero ubwo naje kubi nahangaha ndahaba ndangije kuhaba ndongera nsubira i Kigali ndagenda mu kugenda nibere Kigali mbaye ubwo nibwo nyuma bavuze ngo ararwaye bampamaga bavuga ati mushuti wawe ariko ararwaye yararwaye ese yarwaye iki ati natwe ibintu yarwaye ntago tubize ati afite inda ariko dutegereje ko azabyara ariko nta yarasomye ariko kubyara byarenze nuko ndavuga nti rero ndi nayo i Kigali none nta kintu ndi gukora kandi ndifite ahantu ho kuba reka nzamuke nigireyo kuko ni mushuti wanjye ni inshuti yanjye cyane ndebe ko hari icyo namufasha ndebe uburwayi rwe afite nuko ameze nibwo naje nta gihe mazina aha ngaha nanjye ni nk'amezi 6-7 yego
nzarwaye nuko musanga nubwo burwayi ameze gutyo nyine bwo twakomeje tugenda tujya kwa muganga tukajya ha iryingi bakamuherezaho umuhatarasiferi ijya Masaka kagenda tukagenda twajyayo urabona no kugenda byo bibigoye cyane bibabigoye itike mu bako byarinze kugira ha atanga ibye kugira ngo yivuze ni ibintu bigoye cyane ubwo byamushizeho ni gutyo uko umubona nyine hagaze nti gutyo natwe urwayi bwe byaratuyeye ntago tuzi kwa muganga nta gisubizo uvuga bati ngo ni inzoka ese inzoka ituma umuntu amera gutya yego cyo ubwo nta mbese nuko twimereye ubwo twavuze ati nuko ndi ikimana izakora nta kindi hana hamasengesho atari yayandi yo kwifuraga uko umuntu yivuza akajya kwa muganga ati nta kintu tubona nta ndwara nta cyo akagwa ngo ni inzoka twese twarwaya mibe twese turarwara ariko nta wigeze amera gusa hari uburyo ari buryo bajya vanga byo kumuvoma amazi byo kumuvoma amazi kumutera inshinge shamusa byiza ko kuvuga gukutera inshinge zo kuvoma amazi barakufomye inshuro ebyiri uko bamuvomye bikongera bikagaruka bamuvoma bikongera bikagaruka nyuma yabo bikagera aho byagera ngaho bikituritsa umukondo ugaturika ugaturika byose urabona ko bifateye umukondo umukondo ubundi umukondo nicyo kibazo yego cyane nuko byaramwe abantu badukurikiye ubushobozi bw'icyo washobora ugikore isengesho n'ibindi byose bishoboka byaba byiza no kumusura cyane kuruta nubwo atoroshye kuhagera aha hantu ariko ibyo ari byo byose nyine ngo numugisha w'Imana kandi no gutegura iby'ijuru so tubwire rero nka umuntu muba hafi uyu mubyeyi ubundi mibereho ye ubona ari ibihe bintu akeneye cyane kuruta ibindi yenda tubiye byo kwivuza tubwira n'iby'imirire ariko nawe yenda umuba hafi kenshi umubona umukorera gasuku n'ibindi bitandukanye tubwire ikintu cyane akeneye akeneye kuba kubona iyo miti agakenera kubona icyo kunywa yego kunywa cyane kuko kudya kubera iyo miti yatumaga arya nta yafite ubizi nta yafite amazi igihe n'ubu ngubu kuba bimeze ko yarumagaye gutya ni ukubera iyo miti barayimuhaga yayinywa bikagenda bisohoka akahumeka yego nta miti afite kwiki nta bushobozi bw'amafaranga afite yo kuba yayigura nkubize saha tuvugana ngeze ari kumbwira ati nanjye yemvuye mu karaka gukora ahantu atubu ngubu nabwire watejo naburaye uri kumva mu duhamagaye wiga ibyo turimo ndi kubarese ubu koko ndabigenza gute ati nshaka icyo kunywa nta gikoma nta biryo bw'umurira gutya rakoza munda mpageza nanjye ari byari kumbwira mvuga nti subu ngubu nabigenza gute batwirande dushaka koko uko cyo gikoma umuntu yakibona nta buzima bundi nta mbese nta kintu na kimwe ni gutya mbese nta kintu ariho ntacyo yenda ibyo uyu munsi by'Imana iraza kubikora Imana yabipanga nyine n'igihe gihe wenda yazabipanga kuko gihe kishize niho kintu umuntu kinini cyane ngo yenda utubwire mu buryo bwo kugira ngo n'umuntu dukurikiye nawe rero yumve byose uko bimeze uwo urabona ari iki gikuru gikura keneye cyane yenda kisumbuye kubya tubwe cyangwa se nibindi ubona bigoranye cyane ushobora kugira umuntu ati niba kintu kintu gishoboye ugikore kugira ngo tutabare uyu mubyeyi igikuru cyari kigize cyane nuko kubona ubuvuzi bwo kuba yavurwa gakira nico cyane ikindi no kubona wenda icyo yarya cyangwa akanywa nta kindi cyane ariko gukira kuko kudya bwo wenda kunywa n'ukunywa nibyo bikunda kudya ararya kumva indigiye kubyimba aba yaturika ari kumva ikintu gifasha cyane gukira yakaba ubufasha akabona iyo miti yamufashaga akaba wenda ari kwinywa ikagira ikintu yamworoherezaho ku rundi ruhande nari ndimo ndatekereza cyane hari aho yenda ushobora kuba mwarashakishije ukavuga ati aha naha twagerageje gushakisha baratubwira ati yenda bamufasha tubura ubushobozi bwo kujyaho cyangwa se bijyanye n'amarandevu kwa muganga ushobora kuba baramuhaye hari aho uzi yenda mushobora kuba mwamufasha mu buryo bwo kugira ngo yenda umuntu ashobora kuvuga ati byibuze reka tugerageze turebe naho ngaho ko aricyo wamufasha kugira ngo umubyeyi nawe yongere guhumeka atuze maze yishime ahantu hano abantu b'iki gihe buri umwe wese akujyana ahantu henshi bakaba bakubwira ati jya mu kinyarwanda iki jya mu kinyarwanda gutya bizakunda nyine baba batubwira ngo nimujye mu kinyarwanda hari n'abavuga ngo mujye mu bapfumu hari ibyo bapfumu twebwe ntago tubyemera uri kumva noneho wajya uvuga ngo mu kinyarwanda baba bakeneye amafaranga ubu ugezeho ku muntu ati nshaka amafaranga kandi nta bushobozi bw'amafaranga babuhari nicyo ngicyo ni hari byiza babarangira se mwumva ati mwize hari baturangiye kujyayo ubwo ni ugutegatega ni ya matike
kuya n'umuntu nkungu yano n'ukuva hano umutegeye ni imodoka yongo ni imodoka aho batwangiye yongo zabugesera ubwo na ubwo naho ngandi umvu nahaze namenye mutazajya mu mapfumu kandi cyo cyatumye neza ko bavuga ngo naho baravura turabizi guha uko ari kugenda dushakisha gutyo tubaza gutyo batubwira tugenda kuri telefone twa tubatuze ngo nabapfumu cyane ntago tuba tubize eh niyo yangi yo nyine nabo nyine bikagira ikibazo yuko nta mafaranga eh nicyo kibazo kirimo hari cyo yenda mbere yuko dusoza ikigano cyacu cy'uyu munsi ariko nagira nkubwire ngo yenda uyu munsi humurira buryo sibyo mu by'Imana yaduhaye ni tuburamo ibyo urya rwose turaba tuyisebeje kandi ntago twasebya yaturemye sibyo none shimwe n'amukoze ndabona rwose ni ibibazo byinshi ariko nagira ngo yenda twumve yenda ku bantu badukurikiye bakubonye babonye buno burwayi bwawe umaze kumva ikiswe ikigeragezo cy'ubuzima no kumva kuribwa ku ibyo ngibyo byose niki kintu wabwira umuntu dukurikiye uri kuribwa gutyo ku muri uruhu n'amukoze uruhu hano gutya inyuma yawe ese gutya ntabwo uba wumva uruhu wumva umuntu nawe ushobora gutinya ko ushobora kuntu ahantu aturika n'iki karuhu rwabaye nk'akantu kameze nk'agapapuro imitsi birimo kugaragara gutya hari cyo yenda dushobora kuganiraho muri kino kiganiro ushobora kubwira abantu badukurikiye yenda kuri ibijyanye na kano gahinda n'ububabare budashira uhoramo bwa buri munsi Mungu rambere nasaba ni amasengesho. Ya amasengesho. None bikurikira byo mu buzima busanzwe. Bya rwose mana no guhera ruhandi ubona ikintu nkigira ibintu byose byancizeho hahandi ikintu nta kintu na kimwe nsigaranye mu nzu. Nakambara wapi? N'imyambaro nayo yancizeho utwo najyaga nambara kera. Twambere nyine nkiri umuntu navuga ko hari ntakiri umuntu. Uyu uri umuntu humura. Utwo ngutwo two sinashyiramo no kwambara nk'ingi bibingana nka gutya bajyamo nkakwiramo imyambaro yo nta niyo nyigira nubwo mba ndayambara ntawe ngiye hari uko cyambere n'amasengesho kandi ikindi cyo watangaho ubutumwa ku bantu badukurikiye ni iki ikindi natangaho ubutumwa ku bantu babishoboye bamfasha rwose nkaba nabona ukuntu nakivuza nicyo gikuru yego hari uburyo ubuzima amaze kukwereka ikibuno burwayi n'ikintu amaze kugira amasomo rya buno buzima yindi ushobora kubwira n'abantu uyu munsi umuntu dukurikije ashobora kuvuga ati ibi bihe byose umazemo iminsi bingana gutya uribwa bidashira umaze kukwigisha ikintu cy'ikintu yenda wabwiramo abantu ikintu nabwiramo abantu nuko burya umubiri ni umubiri kandi ikindi nababwira kuba wenda kubakunda gusenga n'iki umuntu akagombye kujya yishyira mu Mana nicyo cyaba ari cyo gikuru kuko nkeka yuko no kuba nyiriho hari n'ubuntu bw'Imana nkurikije uburibwe ngira nanigiye ndyama nzi ko burucya napfuye nkarara ndibwa umunsi wa mbere ugashira ukwezi kubashira umwaka ugata Imana ikindinze nahatiriza abantu gusenga no kwizera Imana byonyine se uyu munsi ntujye ugera ukavuga ati se Mana kubera ikimeze gutya ni ibihe bihe ujye ugira mu bigukomereye cyane kugeza nubwo wihebyenda n'amadira kanagwa n'ubwo biba bimeze uku nguku harabugira ushobora kugira gutyo ukumva agahenge karaje kuko utari kuribwa ariko kandi kanyamarira akaza ku buryo ushobora no kwiganyira ukavuga ati nicyo kintu yituma ushobora kugira gutyo n'amarira akaba yanaza imbere mu maso hawe ikintu Imana yampaye cya mbere no kwihangana no kutiheba kuko ibi bintu byambayeho mbikomatanyije n'ubuzima bwanjye bwa mbere nanone bwa mbere nari nanarwara nkibereye mu buzima bwanjye bwa mbere bw'upfubye n'ukuntu ubuzima bwanjye bwagiye bukurikirana n'iryo hoterwa nakubwiye nakorewe nkajya gushaka umugabo imvura agiye banyumbeshye ngo natwite bigaturuka ku ishuri bakanyirukana ibyo byose nkamenya yuko nari nagambaniwe byose ngiye kubikusanya n'ubu burwayi nanasara cyangwa niyahura ariko ikintu Imana yampaye yamaye kwihangana muri njyewe ndaribwa hari aho bigera nkumva biranze wenda nkaba nanarira kuko iyo ngiye kurira gutya imitsi yahanga sinzi ukuntu ihita imera mu kimbo cyo kwanga amarira amanuke nkumva ubwo ndimo kuribwa mbere ubwo najyaga amanura imyuna mu kimbo cy'amarira ubwo rero no kuvuga ngo Imana ikintu yampaye no kwihangana no kwikaruma mbese nkumva yuko ni igeno ry'Imana ikizabishakira nuko ntago nzi impamvu y'ibi ngibi ntago nzi impamvu yabikoze
kandi nkanumva igihe kizabishakira nzakira cyangwa se nibishaka nabwo nzatagusiza mbabarere ntahe nkiranuka uburyo bwawe bwose ubikoramo kandi unagerageramo ugigerageza kwereka imana icyo byose bikugoye kandi atekereza ko uyu munsi reka mpamagara abantu badukurikiye abantu bashaka kubera ababyeyi abantu bashaka kubera abavandimwe abantu bashaka kubera inshuti zazi ni za bugufi kuko n'uyu munsi wa none ngire ngo yendutse nk'uyu mubyeyi cyangwa se n'undi muntu umwe cyangwa babiri kuko nabonye nta telefone ugira ariko simukadi urayifite simukadi ndayifite ese mpamagara agatelefone umuntu akubona ku mafaranga angahe telefone n'ahangaha rero kubera ko binagoye cyane ntufite simukadi ndayifite ugiye kumbwira nimero yayo kubera ko ndashaka gushaka ukuntu ubona agatelefone noneho kugira ngo byibuze n'umuntu ushaka kugufasha azanaguhamagare n'ushaka kugusengera ntabwo ajya agorora uyu mubyeyi ngo abyuke yibereye mu rugo iwe ngo azagusengere cyangwa se n'iki bizanorohe n'ushaka kugufasha bizabashe kumugendekera neza telefone se n'uzoguyikoresha ibyo ari byo byose ndabona urabizi cyane nimero yawe ni iyihe rero 079 38 26 940 yego ni nimero yawe ya telefone amazina yanditseho ni Mukakarisa Shemsa sasa Shemsa reka nkushimire ku ruhande rumwe ku bw'ubutwari kandi no kukwizera no kudacika intege no kumva ko muri wowe muri byose Imana igufiteho umugambi kandi nabyo koko kubyibuka nibwo butwari kandi na kugaciro kawe kugutuma uyu munsi ubasha guhagarara gutya kandi tukubwire ngo humura kandi tukubwire ngo komera ejo ni heza Imana iraje bihindure kandi ngo hari ngo kurira ngo kwararira umuntu ngo bwacye bikagenda gute mundo zikavuga bwacye mundo zikavuga ni cyo kintu cyo gusubizamo intege kongera kuvuga ati Imana nubwo bimeze gutya ariko Imana urahambaye ku buzima kireke nsubizamo intege nuko nzi yuko kuba mbayeho nta muntu n'umwe nishingikirijeho nishingikirije ku Mana kuko buri gihe iyo byakomeye harimo numva nanjye ngiye nko guturika hafi Imana byanga bikunda igira ikintu ikora ntago tukimenye tukabona kigutunguye yego cyane rwose ibyo byo ndabyizera niyo mpamvu mbere na mbere ariyo nkiri imbere yego yego reka nkushimire cyane shimire n'umuntu warudukurikiye ngire ngo ijoro riraguye twakabaye dukomeza tunaganira n'ibindi ariko reka byona ducumbikira ha ku bindi byifuzo n'ibindi bibazo by'ibyo umuntu yifuza cyangwa se kumenya ashobora kuba yahamagara uyu mubyeyi akamuganirira akamusengera cyangwa se akanaba yamugura niyo fuy'igikoma kugira ngo byibuze abone bukerimwe mureke dukore ibituma izina ry'Imana rihabwa icyubahiro icyo ufite na n'icyamara ubukene n'icyamara nabwo buribwe ariko bushobora gutuma izina ry'Imana rihabwa icyubahiro ngire ngo nk'uko tubisoma mu bakorinto ba kabiri ku gice cyaho cya 9:20 gutyo aho ngaho hasi uraza kugenda ubisangamo sasa Shemusa reka nkushimire kandi ukomere kandi nizere ko muri we kano kanya mu kigano tugiranye hari cyo mvuze ati kumariye kuba yenda abantu bakumvishe ko ari umuntu wenda ugiye guhamaga kugira ngo pore hari cyo mvuze muri wowe wenda bigiye guhindura kuri wowe ku burwayi bwawe birakirahindutse cyane biranduye kuko nanone kugumana uburwayi nk'ubu ngubu hari abantu benshi wenda bumvaga nk'umuntu arwaye akagira ariko wenda ntibari bazi ko wamerewe ariko wenda hari n'ababibonye nuko rero nshimye n'Imana kuba namwe Imana yabakoresheje mukaza kundeba hakaba hari n'abandi wenda banabibonye rwose Imana imbabarire ibahe umugisha ukuri turabakire kandi Imana iguhe umugisha nawe arudukurikira Imana iguhe umugisha kandi dushimire buri muntu wese uhagurukira ndetse wumva ko no kwikorera umutwaro wa mugenzi we nabyo ari inshingano ku bindi birenze ibi n'ibindi bizaza n'ibindi bizabaho reka tubabwire ngo Imana ikomeze kubagirira neza kandi tubabwire ngo Imana ikomeze gufungura imigisha yanyu Satani na kuzimu bari barafunze kugira ngo kugira neza ku Imana kutabageraho nawe shemuse Imana kugirire neza kandi wakire gukira mu izina rya Yesu Kristo suramwizera ndamwizera nk'umwami n'umukiza umwami n'umukiza n'ubituvuga shemuse ngira ngo uri umuislamu oya yego uri umukristo kubera kwizera Kristo rero reka biguhindurira ubuzima kandi n'amateka kandi tuzumve turirimba indirimbo z'amashimwe cyane witwa Fabrice niyo najyaga mbona uhangana na bino birere none mageragere ariko nawe araje afungurwa mu izina rya Yesu niwe muntu nziye bonaga umuntu umeze gutya yeta gavuga ati ngo ngiye kumusengera nta kindi kintu mvuze niki Fabrice nawe rero Imana
nizere kugiye kigeze kugira ngo utahe harya bwo yana n'iki n'iki kugirangiza rabara kwezi kumwe na tahe mu izina rya Yesu kandi nawe ibintu bigende neza cyane n'ukuri ndabakunda kandi mureke bukomeze kujyane muri umurimo w'Imana ishobora byose baho mu gishimana data n'umwana n'umwuka wera bibane namwe mwese iteka ryose amen.